Ne papa, ça va. Va, ça va. Hein? Non, y'a quoi, y'a? Hein? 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 Nushobora na rimwe kuzarota yuko fotokopi ruto originali kandi originali hibereye. Never. Jamedi. Uyu ni njyewe papa saba originali. Eh? Eh. Ikoyi. Siko narinzi kurimba bigeza aha. Iki. Ariko sukumberwa gusa nge jumenyerega kuberwa se niki. Burya umuntu aberwa imbere akaberwa n'inyuma. Burya kuberwa kwa mbere ni kumutima. Hari giye buryo nshabure wazishyira inyuma y'insharanyima kandi abantu bakagenda bishimye ngo waberewe uzimberwa nte mu mutima ariko ubwo none urabona rero ariko reka nkubwire ngiye ndimba buriya sinjye nyebera mu mano kugeza kuri uvuga nibyo ubonye wari wari ariko ko narimbye ariko iyi karuvate ya sinemera bana ntabwo nemeranya nayo iyi karuvate y'umutuku ijya kwambara nk'iy'ubururu cyangwa ukambara icyatsi kibisi cyangwa se iy'umukara irimo utuntu ariko se nkubaze ndimba nkubaze nari narimbye ariko iyo nubwo iyo ariko iyo niyi mwagiye mushima ibintu mukabishima cyangwa mwabigaya mukabigaya karuvati isa y'umutuku yigutwaye iki wowe wambaye iyo asa noneho ngo nguhe amanota ku ijana ra ni gute ugaye ibyo udafite warinjye ariko karuvati y'umutuku sinemeranya nayo iy'ubururu iy'icyatsi iy'umukara irimo utuntu reka mbanze mubaza ubanje kumbaza uti papa sava ko warimbye ugiye hari ibyo umbajije ni gute ukora porotokole y'imyenda umuntu yambaye utazi aho agiye ubusa niba ngiye noneho gukangurira abantu kwirinda kugumya kurya inyama zitukura cyane kubera ko zanduza gute cyangwa izindi ndwara cyangwa nkaba ngiye gukangurira abantu kwita ku bantu bagira uburwayi bwo kuva imyuna bakabarebera basti gusa afata aha ngaha amaraso akaba yanamushyiramo batamugejeje kwa muganga kandi nari indwara yica urumva iyi karuvati nayo ihuriye n'ibyo bintu bitukura nibyo nyine ni gute wakora porotokole y'ibyo umuntu yambaye utazi ibyo agiyemo aho siho byavukanya mbika nk'ikombinezo kandi igihe nari ngiye mu misa cyangwa ukanyambika ya myenda boga nayo bifasha ahantu hose niba ari mayodebe ngiye gushyingura cyangwa ukanyambika imyenda nk'iyi ngiyi kandi ngiye kwidumbaguza muri pisine urumva bijyanye wowe rwose ntabwo bijyanye ntabwo ujya ukora porotokole rero y'umuntu warangije kumenya ahantu agize ate yerekeje sibyo byagendaga wari wambaye neza wari wagize ute ariko iyo ariko iyo ariko ku bintu byahise ubundi muba muyijyana he wavuze utu mutaha iyo ko ibyo biba byarangiye aba ari ibyiza mubaze ndimba mubaze nubu mubwiye nturi mwiza si byo nakubwira nturi mwiza nari kuri muremure uransumba niko urahita ujya gucisha amaguru kugira ngo tureshye se kimenya yuko hari ibyo ubona sawa